Yes, reka rero nongere mbifuriza ikaze, mbabwire ni mumeze mute, mumeze mute, mumeze mute, mumeze mute? Ni umuhungu wanyu Kalisa Bruno Taifa. Reka mbashimire, muri abantu bazima cyane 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 cyane. Mba mbibona abantu mukora share, abantu mukora like, ariko cyane cyane nyamuneka abantu mukora kuri subscribe, muri abantu b'abataramu. Nanjye mbavuga ni asanteni sana. Reka mbashimire byimazeyo. Kandi uno munsi ni ku cyumweru, nyamuneka abantu mwese mwagiye gusenga, mbabwira nti asanteni sana. Burya kwibuka Imana nabyo ni byiza cyane, dore ko Uwiteka Imana aba akwiye icyubahiro cye, aba akwiye gusengwa, aba akwiye guhabwa icyubahiro. Niwe waturemye kandi tuba tugomba kubyubahiriza. Yes, naje rero navuze nti lazima mbe mpari, ndi pura, mbe mpari, ndi pura, mbe mpari, ndi pura. Narabibabwiye, ndavuga ninjye sinjya kure, mba mpari tano kwa tano kugira ngo kinachotokea chote kwa ujumla nkishyire hanze, hanyuma ngisandaze, mbereke, mbabwire nti tuba turi kumwe. Ariko ibyo mbagezaho, murabona rero nambaye agakote nabera, ngira ngo nibwo nambaye ikote. Nari nagiye gusenga. Ubu rero ibintu ni hatari, ariko nsohotse mu rusengero nkubitana n'inkuru yakosa mutwe. Mana yo mu ijuru we! Ndaje tubiganireho. Ikipe ya APR ikoza agashya kuva shampiyona y'umupira w'amaguru yabaho. Ndavuga iyo narebye guhera 95 kugeza na n'ubu, nibwo bwa mbere mbonye shampiyona y'akasi iko mbega APR, mwana yanjye yo mu ijuru, mbega ikipe yanjye we, mbega ikipe yanjye we, mbega ikipe yacu nk'abafana ba APR we, mbega ikipe, mana yo mu ijuru we, mbega agashya, mbega agahomamunwa, mbega narabibabwiye, ariko muti Taifa, muti nyamuneka mutarimo arakorera indonke. Ndabibabwira, baragenda bavuga amagambo menshi. Ndagaruka ndababwira, baragenda bashaka abantu ngo baze ngo kuntuka, ndetse mwarabibonye na wa mutaramu ntajya nkunda kugaruka mu izina rye, wahawe ibiceri kugira ngo ajye nawe aza kunsebya ngo Taifa ngasebya ngo ibiki. Iyi nkuru mumbarize niba yayumvishije, iyi nkuru niba yamugezeho, iyi nkuru niba yagize gute. Ahubwo mwamumbwirira nawe akayikoraho, akavuga uburyo ikipe ya APR ikoza agashya kuva shampiyona y'umupira w'amaguru ya baba data we. Iyi nkuru irandijije, amarira azenga mu maso, amarira araza nkimara kuyumva. Telefone yasonnye, bankura mu rusengero njya kureba. Abataramu banjye barambwira bati: "Sohoka wumve ikibaye, esike wakimenye?" Bati ya baba baba. Nkubita icyumvirizo, nanjye ndaza ndareba, nsanga nibyo kwa kweri. Ndavuga inte narabivuze we, narabivuze, narabivuze, inaka gashya kazaza. Erega twebwe nabibabwiye, ntidufite amaso y'uburambe y'umupira w'amaguru. Iyo rero nje nkabibabwira, ntimukagire ngo ni ibindi. Bamwe ngo hari ukorera abandi ngo ibiki, ngo rekeraho. Abafana b'inkunda rubyino, abafana b'inkoma amashyi, abafana batazi iby'umupira bagendera mu kigare, nabo bakaza gutuka Taifa mzee wa kazi. Ngaho rero nimugende mufatanye namwe n'ikipe yanyu. Ubwo rero namwe turabaha, ubwo muri abafatanyacyaha mu bundi buryo. Harimo abafana b'abafatanyacyaha, hariho abafana b'inkunda Puh! Bivuga ngo iki? Namwe mubanze murebe ikintu kibaye. Tubaye ndakubwiye ni tubaye ba rubebe imbere y'abanzi bacu, imbere y'ikipe dukubanye. Narabibabwiye, ndababwira nti ubu rero birarangiye, ni forfait tayari, turayiriye. Rayon Sport iravanche, turayifatira he? Turayifatira hehe niba tugiye dukambakambye imbere ya Gorilla? Ni hatari. Yororo! Ndahuruza, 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 ndahuruza. Nyakubahwa CDS, nyakubahwa CDS, mu cyubahiro rwose tukugomba, tubabarire udufashe iki kintu, iyi ntuza yose, tubabarire mukubure. Nyakubahwa afande James Kabarebe, umuyobozi mukuru w'icyubahiro muri APR. Nyuma y'aka kavuyo, nyuma y'iki gitotsi, nyuma yo kugutukwa, nyuma y'iki gisebo, nk'ikipe y'ingabo dufite discipline tugenderaho, dufite doctrine za n'indangagaciro za gisirikare, dufite discipline, dufite aho dukomora, aho twayize, uwayitwigishije, wanga amanyanga nk'aya, uwo ni umuyobozi wacu mukuru twese dukunda, tugenderaho, intore izirusha intambwe, yatwigishije kugendera mu kuri, ukweri. None namwe nimundebere, nimundebere. Ibi ni bya bindi rero bazana abantu bakaza gutukisha ikipe, bazana abantu bakaza kwangisha ikipe, abantu bakaza kuvuga amagambo menshi. Ubu turabikizwa n'iki? Noneho mubanze murebe ubu inama igiye guterana muri FERWAFA, bongere. Narababwiye, ntaba bagabo bazatuzanira narabibabwiye, ndababwira ina abantu ni mu gicuku, nta mupira bazi. Ndababwira ina aba bantu barakora ibintu bibi cyane bidashobotse, mugira ngo ndababeshya. Tugende ingingo ku ngingo. Sasa ubu naje ngewe, nta bintu byo gupepesa amacu, reka da. Aka ni agashya gakomeye cyane mu mateka mu mupira w'amaguru. Kuva ikipe ya APR FC yashingwa, ihereye ku Murindi, ibi ntabwo byageze bibaho, ibi ntabwo byageze bibaho, ibi ntibyageze bibaho. Mbandoga rwa Gataraka, reka da. Ikipe ya Gorilla kuva yaza, ndakeka ko iyi kipe itaramara n'imyaka, reka nubwo twavuga 7 ije mu cyiciro cya mbere, iyi kipe ntabwo simbizi. Iyi kipe kuva yaza ntira, umva, ni ugukubita dushyira pembeni, dupeperusha. Narabibabwiye, ndababwira nti mwa bantu mwe, mwitege murebe ikigiye kuba. Iyi shampiyona igiye kutwambika ubusa, iyi shampiyona igiye kwambika ubusa abapampe, iyi shampiyona igiye gukora ikintu cyose, igiye kwerekana ubusa bwa APR, igiye kwerekana abakinnyi baguzwe, igiye kwerekana ibiki kuri miliyari 1 na za miliyoni. Ndabibabwira, ndababwira ni nyamuneka, ndetse nahuruje n'ubuyobozi, ndavuga intaba abantu mubanza mubitegereze, mubarebe, mubasake, mujye ku makonte yabo. Ndetse numvisha bamwe bavuga ngo barubatse, abandi ngo barimo barazamura za appartement n'ibiki byose. Aba bantu ndababwira ni nyamuneka mubanze mubakorere audit, mubanze murebe eske aba bantu koko ni salama salimini, cyangwa aba ni abantu bigize ibitangaza. Nawe babwiye, aba ni abantu umuntu aravuga bagakubita, bagakura pembeni, bakigizayo. Aba ni abantu baje babanza kwirukana abantu bahari, ngo aba ngaba ngo ni ababa. Mwarabyumvishije, bahereye ku basore babagamo hariya ba Kanyamayayi, ba kit manager, barabanza barirukana umwana bitaga Steven, bamucishaho ngo ni uwa Fande Kavuna, ngo niwe umwohereza, ngo ararekinga, ngo akavuga ibintu, ngo akohereza Kavuna. Uwo baba barirukanye, baraza bakugiriye mu bafana, babirirukanye, bajya mu bakinnyi barirukana abantu bitwa Bakarinda Emile, basanze ariwe wavugize abafana, babacishijeho ngo aba bavugana n'aba, babarirukanye, bajya mu bakinnyi bahomborenga fitina, barirukana ngo abangaba n'ubundi ngo bavugana ngo n'abayobozi, babarirukanye. Ubwo bazaga bafata ahantu hose bakahafunga n'ingufuri. Mwarabyumvisha, abafana bagiye bakubitwa, uwitwa Rujugiro barafashe barajwigirije, bajugunya iriya. Hari ibintu byinshi. Hari n'undi banize ejo bundi, we twaranavuganye, we arabyanga, aravuga ati ntabwo byegeze bibaho, arabipinga. Ariko reka mugire ibanga, kuko twaravuganye nawe, arambwira ati ntabwo byabaye. Ariko ngiye ku makuru nari nakabuse, numvishe ngo bari bamutaye kuwa Kajwiga nawe, kandi nawe ni umufana ukomeye. Ubu butumwa reka mbwohereze bugere ku bafana b'inkundarubyino nka ba Songa Mbere, wagiye muri groupe akiha gutuka Taifa n'ibitutsi yanutse. Ndabizi nanjye, nibyo namusubije ndabizi. Arimo araha, arimo avuga ngo ndavuga ubuyobozi bwabo ngo nabi, ngo bwashyizweho. Ubuyobozi bwawe, Songa Mbere, wabusubiramo? Wese Songa Mbere niwe mbaza, uri aho urimo uroga abafana, urimo ugira ngaho jya imbere y'abafana ubasobanurire iyo komite wavugaga. Muriruka ngo mugiye ngo kunsiba ngo mu magurupe, ngo Taifa ngo nimo ngo ndakora ibintu by'iki. Nimugende mwongere mubivuga. Abantu mwese mwagize, mugomba kwandika message musaba imbabazi. Ibintu nimubibonye, ntitujya guterwa amaga. APR yakoze agashya kuri match ya Gorilla mu kanya, nibwo amakuru nkiyamenya, isimbuje abanyamahanga barindwi. Ndaguye ye baba data we, baba data, abanyamahanga barindwi, saba. Biragenda bite? Ni forfait full mukoko, nta no guca ku ruhande, mutaza gushaka ibindi muyitirira. Bakuyeho match ya Rayon Sport, ndabivuga, abantu baraza ngo nkwe nkwe nkwe. Abandi banyamakuru bari baguzwe, bahawe ibiceri, baraza gushyigikira ngo ariko ngo turebye ngo rebe, batangira kuvuga ubusurubu ubusa. Muraza mwongera muvuga iki? Abanyamakuru banyu mwizeye ba Antana bande ntibabagushije mu rwobo? Abanyamakuru baguzwe bari aho babavugira ubu bazavuga iki ku munsi w'ejo ku maradiyo? Ndababwiza ukuri, ikipe ya APR batwambitse ubusa. Ikintu usaba afande CDS, ikintu nisabira afande James Kabarebe, ikintu usaba mwokabyaramwe, nimuhuhe, muhere kuri perezida hejuru, muhuhe. Narebabwiye, ariko abantu ngo murahangara ngo uyu mwana nta discipline afite. Njye ntabwo ndatuka afande wanjye, reka da. Afande Charles ndakura igitutsi ngo mutuke, sinanabitinyuka. Muri discipline nigishijwe sinabikora. Njye naribabwiye, mu miterere yanjye, nubwo ntabaye umusirikare, ariko nkunda abasirikare kuko akazi bakora turakemera cyane, turakemera. Kandi ngewe impamvu nanabakunda, nanabemera, nimwo nakuriye. Bakuru banjye abasirikare, ba data wacu bari abasirikare, benshi bari abasirikare. Ngewe nkunda ijeshi kuko ijeshi nta mikino riba rifite, buri kintu bene. Ngewe rero ntabwo rero ngo umuntu tugawe, ahubwo ibikorwa bibi nibyo naje ndavuga. Abantu baravuga ngo Taifa ngo yaciye nk'amabere, kuvuga ngo abantu baje barira inkoko ku myitozo, naratukanye ibyo kandi ari ibintu byahabaye. Kuvuga ngo abantu baraparika imodoka bagashyiramo icyakura bakagitahana, abantu baravuze ngo nakoze agashya, ngo ntabwo negeze nshyiramo ngo discipline. Gute se kandi abantu barabijyanye? None se ababitwaye kuki bo badashyiramo discipline yo gutwara icyakura? Kuki bo batayishyiramo ngo bavuge ngo rero ngo natwe reka tugire gute, ngo bavuge ngo natwe reka dushyiremo akantu ka discipline, wa mugani ntidutware icyakura cy'abandi? Nibyo rero mbabwira mw'abantu mwe. Reka dukomeze, ndacyafite ibintu byinshi birimo birambyiganiramo. Narabibabwiye nti team manager Eric Ntazinda ni umuswa wa football, ni umuswa mubi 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 mu bigendanye n'umupira w'amaguru, nta kintu azi. Narabibabwiye kera, kubera yari afite ubuyobozi bwiza bwariho, yaraje aba team manager, ariko kubera igitsure, kubera uburyo yatinyaga, kubera ibiki, kubera n'umuyobozi wari uriho yatinyaga, yakoraga ibintu nyine apfa kugira, ariko ugasanga ni kako kantu yagendeyeho, ariko ngewe akiza mu minsi mikeya naravuze nti uyu muntu ni umuswa full mukoko tano kwa tano, uyu muntu ni umuswa. Nta narabibabwiye, abantu bagira ngo ndabeshya, abantu bagira ngo ni ukwikoma abantu. Murabibonye aho basimbuje abanyamahanga barindwi, saba, kandi twemerewe gukinisha abanyamahanga bangahe? Sita. Ntimwabyiboneye? Biba ibintu rero bibaye iki? Ibintu nibwo bije noneho bijya ahagaragara, ibintu nibwo biriputse, ibintu nibwo bigize gute. Narababwiye ntimuzangarukira, narababwiye ntimuzamenya ukuri kandi ukuri kuzababatura. Erega nanabibonye kare. Ku munsi w'ejo ngira ngo mwarabyiboneye, perezida wacu, perezida wa APR, agera ku kibuga barangiza bamwicaranye n'abafana ku ruhande. Ngira ngo mwaramubonye ahantu bamuhaye agatebe kari aho ka mugobeko kameze gutya ukuntu, yaricaranye na Kazungu Clever ku ruhande gutya. Ngira ngo Kazungu yarabanzaga, hakazaho Afande Richard. Ubundi perezida wa APR mwarabibonaga, iyo yahageraga byabaga bimeze bite? Mu cyubahiro, hejuru mu ntebe imeze ite? Ya yindi yizungurutse imeze gutya, ya ntebe y'ipine. Ariko perezida wacu mwarabibonye ukuntu babigize, baragiye bamuha agatebe ku ruhande, baragenda bamuca amazi, bamushyira pembeni. Biriya nibyo bikwereka rero perezida udafite igitinyiro, nibyo bikwereka perezida udafite igitinyiro, perezida winjira mu kibuga adversaire akatitira, bakamujyana bakamucarana n'abandi ba perezida hejuru. Uriya yagombaga kwicara ahantu bamuvunye babaga bicaye. Excuse me, ntabwo ndakira neza nkuko mbanje kugira ngo turipure turebe ijwi, ntabwo riragaruka neza, ngira ngo murabyumva. Nibyo nabwiraga, mwabonye ahantu bamwicaje. Ni ukuvuga ngo rero iyi komite barayihaze. Baba na adversaire barayihaze, bayiciye amazi, babona ko idashoboye, babona ko nta kintu ifite, barayizengurutse. Nari babwiye uburyo abapampe binjiriye. Nta na rimwe aba bapampe nabaswa mu mupira w'amaguru. Mukasa n'iki yakuzanira? Ariko numubwira gucuruza akabari, ibyo arabizi, kuko akabari ke karapambye hariya. Ngira ngo mwabibonye na nijoro harimo ngo umu DJ numvishije, nabonye bareyo banyoherereje iyo nkuru. Hari umu DJ wahageze ngo acuranga ngo indirimbo ya Rayon, ngo bakunda Rayon, bahita bamwirukana. Ikiraka bari bamuhaye ngo baragisiba nimugoroba, ikiraka ngo bahise bakimwaka. Ariko ngo hari umureyo w'umukire wahise abyumva, ngo aramubwira ngo: "DJ, ngwino," ngo amutakacikamo ikashi, ngo aramubwira ngo nta kibazo. Aba bamukasa nubabaza iby'umupira uzaba ubishe, mubaza iby'akabari. Nubaza umuntu yitwa nde, nubaza Kadafi, mubaza iby'amabuye y'agaciro na za coltan zifite na zaki. Ntabwo uzaza kumubaza iby'imipira. Nubaza abo ba Jado babaza ibintu byo kwiba mu bakinnyi, kuryamo injyawuro n'ibindi. Wibabaza ibintu by'umupira, ntabyo bazi. Nujya muri abo banyamakuru, abo banta babwira ahantu hari injyawuro no kujya kwirira indonke, nta kindi by'umupira. Azajya hariya bitangaza, ariko warareba ibijya mu mufuka we. Abantu bose ngende mbabatotorera. Narabibabwiye nti ikipe yarinjiriwe, mbabwira ko ibisambo byaje kurya abantu. Baravuga ngo ni ibiki, ngo abo bantu urabaziza iki, ngo waretse ikipe yacu ko urimo kuyiserereza. Ariko igihe kirageze, igihe kirageze, igihe kirageze muri APR ibisambo ko tubyirukana. Igihe kirageze. Uwitwa Samusoni ngo yaraje ajya mu mirima y'Abafilisitiya, ngo arareba, aravuga ati: "Bimeze bite?" Ngo aragenda afata ingunzu 500, ngo ibyana by'ingunzu, ngo abicomekana imirizo, arangiza arabishumika, abyohereza mu miceri no mu ngano y'Abafilisitiya. Yesu nawe yaravuze ati: "Mwangunzu mwe, mwa byana by'ingunzu mwe, ibyana byona ingunzu, kona ni iya mbere n'ibiki." Izi nyangabirama, aba bantu baje kwiba, njye mbagereranya n'ibyana by'ingunzu, na Bibiliya bivuga neza. Ati: "Mwa byana by'ingunzu mwe." Ariko Samusoni we, umunaziri w'Imana, we yakoze agashya, kuko yarabifashe aravuga ati: "Ibi ni biharifu." Arangije arabifata, ngo abicomekanye imirizo, abikubita ikintu bita umuriro, abyohereza mu mirima y'Abafilisitiya. Mwarabyumvise ko na Yesu yabivuze. Hari n'ahandi Bibiliya bita ngo ni abana b'impiri, ngo mwa abana b'impiri mwe. Njyewe ibi bintu birantangaje, ibi bintu biranambabaje. Twakoresheje amabiliyoni nukta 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 ngo turagura abakinnyi, barangije reba ibintu birimo kuba, barananirwa gutsinda na Gorilla. Ikinababaje rero, maskini ya Mungu, ni uko bananirwa no gutsinda na za kipe zo hasi cyane. Ikipe za Rayon Sport zigeraho zigakubita umuba w'ibitego, ikipe za Rayon Sport zigeraho zigakubita umuba w'ibitego byinshi cyane. None mwarangiza mukavuga ngo mwebwe mwananiwe no gutsinda na Gorilla, mukanganya na Gorilla, none forfait ni tayari. Ibi byose narabibabwiye, narabibabwiye, ntimuzabyicuza. Ariko ikintu usaba ubuyobozi, nibukubure guhera kuri Perezida Richard, bamanure na viongozi wake bose, bashyire hasi, dutangire bushya. Hari abayobozi ba nyakubahwa, abayobozi bacu, narababwiye ko njyewe n'abandi bibeshya tutafungura udushumi tw'inkweto zanyu mu bigendanye na siporo. Muzi siporo, muzi guhitamo buri kintu cyose. Abayobozi murabazi, mushobora guha akazi bakaza bakayobora APR neza. Rwose turabinginze, nimudukorere ibyo bintu, mudukorere ibyo bintu. Aba bantu nimutabirukana fanda, aba bantu badutaye ahantu habi. Nabibabwiye guhera kuri Richard, nimukubure. Umuntu yatwihishemo ngo azi umupira, ariko wapi. Bigaragara ko no muri Marine buriya na bariya batoza na ba Rwasamanzi babaga hariya, ko ba Rwasamanzi bazi umupira bamazemo igihe, ni nk'aho ibintu byose aribo babyikoreraga, bikitirirwa perezida. Ariko aha bigaragaye ko wapi. Ninjye muntu wa mbere namugiriye inama kuba agitangira gucomekana n'abapampe. Namugiriye inama, ndamubwira ni: "Nyakubahwa, bimeze gutya, bimeze gutya." Aho kugira ngo abyemere, ahubwo baramukuruye bamujyana kuri mikoro ngo aze gusubiza, ngo muzee mwenyewe ngo aze kunsubiza. Atangira kuvuga ngo abantu bavuga ngo amakuru ngo batazi ngo yo ku mihanda, ariko nyamara nadondoshaga inkuru nzi. N'ubu se baravuga iki? Ubu baravuga iki? Baratangaza iki? Ni iki bari bubwire Abanyarwanda? Ni iki? Ni iki? Ni iki? Agashya ka mbere kuva natangira kureba shampiyona. Ubundi agashya ka mbere kari gakomeye kegeze kuba, ngira ngo hari muri 98, Kiyovu na Rayon bakina muri half time. Ngira ngo Rayon yari ifite 2. Abayovu icyo gihe ngo bari bafite umuntu ngo wakoraga ngo w'umufana wa Kiyovu, ngo wakoraga ngo mu mujyi wa Kigali mu bigendanye na Electrogaz. Sinzi ukuntu ngo yagiye arakupa, hari akantu k'agafusible ngo yakupye, umuriro urabura. Iminota 15 irangiye, bavuza ifirimbi, baravuga ati match zasubirwamo. Match yasubiyemo bukeye. Kiyovu yashakaga kugabanya umuvuduko kuko ngo yabonye ngo yari kurya ibitego byinshi cyane iyo itaza gukora ako kantu. Ako niko gashya byibura navuga kari karabayemo. Ariko n'akandi ngira ngo ka Rayon Sport ikinisha abitwa ba Buranga Arafu. Icyo gihe hari mu gikombe cy'Amahoro, Rayon bayitera mpaga Buranga Arafu na Sekosefu. Akandi aka niko gashya kabaye. Jyubu Eric Ntazinda, jyubu Afande Richard, jyubu abatari abapapampe b'abajura, ibisambo, mufate, mufate, mubohe. Ariko reka mbabwize ukuri ubu, ebaba data we, ebaba data we, ebaba data we! Nagiye ndeba post z'abanyamakuru benshi ku munsi w'ejo. Narebye post ya Kazungu avuga ati kuva Gorilla yabaho ntago irahagarika APR, ati APR icaho inyerera. Ndeba abanyamakuru benshi ukuntu bagiye bavuga kuri uyu mukino, abenshi bagenda ngewe ntababeshye, nagiye gusenga. Match ya Gorilla nari nzi ko ibitego iza kurya ari umuba wabyo, ariko nkabona Kazungu yari yanditse ngo yahuye na Haji Yusufu Mudaheranwa, ngo aravuga ngo APR ntabwo izantsinda. Ariko ntabwo aribwo bwa mbere Haji yari atangaje. Njye nkavuga ni wenda bimeze gutya, ariko kugeza aho APR ikina igice cya mbere kikarangira Gorilla yimereye nabi, APR ntibone igitego, bikarangira gutya, yarangiza igakora n'agashya ko gukinisha abanyamahanga barindwi, tayari ni forfait. Ayo ni amanota 3 n'ibitego 3. Ntiduhiye? Ibyo babyita gushya completely. Turacumbye, turahiye, turacumbye. Ndababwiza ukuri, none aha harimo inama y'akasamutwe, harimo inama ikomeye cyane. Afande CDS atumije inama y'imbaturamugabo. Iyi nama muraza kumva ibyayo mu gitondo. Atumije inama ku Kimihurura muri mess. Iyi nama ni inama y'akasamutwe. Atumiye inama furumu koko. Ku makuru mfite, amakuru atariho ivumbi, mushobora kumva agashya gakomeye cyane. Ngenda bibabwiye, narababwiye muti nkwenkwe, ndababwira mutari ku Taifa, ndababwira mutari ko uri murigira. Inama y'akasamutwe iratumijwe. Afande CDS ubwo araza kuba ari kumwe na Afande Nyakarundi. Aba bagabo ngira ngo murabazi neza. Ndabibabwiye, muraza kwiyumvira iby'ibi, muraza kwiyumvira, muraza kwiyumvira, muraza kwirebera. Si ngaho turi? Muraza kwirebera neza. Uwo wese ufitemo uruhare, ibi bintu ntabwo bimugwa amahoro. Ariko ku bwanjye ndisabira, nyakubahwa, aba bantu bose nimwirukane, nimukubure. Barimo baraduteza abareyo, barimo baraduteza iki? Baribye, bashyize mu mifuka, bariye buri kintu cyose. Ejo bundi narabibabwiye uburyo baje bafata abatoza, babaka imodoka, imodoka zose barafata barikubira. Ni gute team manager ashobora gufata imodoka y'umutoza akayijyana? Bagenda bazinyanyagiza bito ba Georgine, imodoka bajya guparika zitangira gukora akazi k'amafamiye yabo. Imodoka zari zageneye abatoza, bamwe barazijyana, perezida ajyana indi, team manager ajyana indi, n'abandi. APR bayihinduye shambaride. Ikipe ntigifite werekeyo, ntifite aho ijya, ntifite aho iva, ntifite iki. Niturangiza ngo tuje guhatanira igikombe cya shampiyona, turagikura he? Icy'Amahoro se cyo tuzagikura hehe? Uragira ngo iyi kipe imeze gutya nihura na za Polisi zazitsinda se? Ikipe yatangiye kunganya na za Gorilla na za Etincelles, ubu ikipe zose zatubonye imboga mu menyo. Karabaye, ubu ni ugukubita bashyira pembeni. Ibi bintu ntabwo tuzabyemera. Nibaturekera ikipe bagende. He, baturekere ikipe bayishyire hasi bagende, kuko enough is enough. Igihe kirageze. Nimubaze mu ndebere, ibi ni ibiki barimo barangiza? Baratwangiriza ibintu kubera iki? Narabibabwiye, muzabyumva kandi muzabimenya. Aba bapampe b'ibisambo, abapampe nibo nita ibyana by'ingunzu. Ibi Samusoni yarabifasha, bicomekanya imirizo, aratwika. Nimubwire izo ngo mugende mubwire izo ngunzu ngo ndakora, ngo data arakora, ngo aracyakora. Izo ngunzu mugende muzibwire, cyangwa ngo mubwire iyo ngunzu. Bibiliya zita ingunzu abaryi. Ingunzu aho zigeze ziriba, zivunaguza ibintu, ziriba, zigacukura imirima, zikarya ibigori. Ingunzu, njyewe nabuze icyo mvuga, ariko iyi nama reka tuyitegereze. Inama noneho iyo kubaga irahari muri mesi, reka dutegereze iyo nama turebe ikivuga. Murakoze cyane. Andi makuru ku munsi w'ejo nzabazanira icyo bita breaking news izaba igezweho, mbabwira uko bihagaze. Ariko byatubabaje, abantu bose byababaje, ndaza kubibona muri comment. Abafana bose mwanutse, muze musabe imbabazi, muze musabe imbabazi, mujye kunuza musabe imbabazi, mupfukame hasi. Nabonye n'abantu b'abakobwa ntanazi bari aho ngaho badafite iyo babaza ngo wewe, ngo ariko Taifa, ngo ati nkwe we subutu, funga kinywa. Umuntu bita Songa mbere, nutaza ngo upfuka musabe imbabazi, njye ntabwo tuzumvikana, kuko we niwe mfata nk'umufana w'umutaramu, n'ubundi umufana uzi ibintu. Naho abo barafiki n'ubundi imifanire yabo ibikemango. Ariko nka Songa mbere we ndamuzi. Songa mbere ni umufana wa APR ukomeye kuva kera, kera cyane, na banyakwigendera n'umutaramu witaga Jovini w'umutaramu. Bari abafana bakomeye cyane. Kubera ibintu nababwiraga mupinga, mumbwira nta muntu ngo murampagarika. Okay, murakoze cyane. Reka ntabatindira, reka mbone umwanya wo kugira gute, wo kuuploadinga kino kiganiro. Ariko ndababwira inama ya kasamutwe, aba bantu barataha, twe ntabwo tubashaka. Mwarabibonye nayo yabaciye amazi, aho ifata umuyobozi wacu wa ekipi ikamwicaza ku ruhande pembeni mu gatebe kari aho kameze gutya ka mugumyori kari aho ngaho. Yareberaga ku ntuza gutya, yasesenguriraga ku ruhande, ari kuri rwa runtu rw'uruti rumuhishe, arimo akenguza agira gutya, naramubonaga. Ubwo rero mukomeze mukore subscribe, mukore like, mukore na share. Ni umuhungu wanyu Kalisa Buno Taifa, mba mpari 5 kwa 5 kugira ngo tugire gute, dukomeze tugende turebera hamwe uko gahunda ziba zifashe. Reka rero nanjye ngire gute, mbasezere, mbabwire nti tuko pamoja papa.